Ibihe byiza kuri mwese bakurikiye televiziyo Rwanda, twizere ko mwese mukomeje kumererwa neza, reka kandi mbifurize umunsi mwiza wo kwibohora. Njye ndi Gloria Mukamabano, aya makuru ndafatanya na Fideli Iriza Bimbuto. Reka tubabwire yuko mu birori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 30 u Rwanda rumaze rwibohoye, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabwiye urubyiruko ko rufite inshingano zo kubaka iterambere n'ahazaza h'u Rwanda. Naho bamwe mu bari muri Kigali ubwo inkotanyi zafataga Kigali zikabohora u Rwanda bibuka neza uko byari byifashe. Ku mugoroba kandi wo kuri uyu wa kane i Kigali ahazwi nko mu Marangi mu Buryogoho, hari kubera igitaramo cyo kwizihiza umunsi mukuru wo kwibohora, hacurangwa indirimbo zitandukanye. Ikaze nanone mu makuru ya televiziyo Rwanda, reka tubabwire yuko mu birori byo kwizihiza isabukuru ya 30 u Rwanda rumaze rwibohoye, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabwiye urubyiruko ko rufite inshingano zo kubaka iterambere n'ahazaza h'u Rwanda kugira ngo rutandukane no guhora bategeye amaso abandi, nyamara bafite ibyo bashingiraho byakozwe mu myaka 30. Reka tubibaze Jean Claude Mutuyezu yafatanyije na Safari Desire. Ni ibirori byatangijwe na karasisi kari kagizwe n'ingabo z'igihugu ndetse na polisi y'u Rwanda. Ni mu rwego rwo kwizihiza isabukuru y'imyaka 30 u Rwanda rumaze rwibohoye nyuma y'ihagarikwa rya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994. Ni umuhango kandi witabiriwe n'abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda n'intumwa zaturutse mu bindi bihugu nka Sri Lanka, Tanzania, Kenya, Uganda n'ahandi. Perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yashimangiye ko u Rwanda ruri kuri ubu rutigeze ruhaba ugereranyije n'indi minsi yose ishize. Yashimye kandi ingabo zabohoye u Rwanda kuko zakoze akazi gakomeye kanatumye igihugu kigera ku iterambere muri imyaka 30. Umukuru w'igihugu yanongeyeho ko ingabo zakomeje kuba hafi y'abanyarwanda mu rugendo rw'iterambere rusange nko kubaha serivisi z'ubuvuzi n'ibindi. Ku ngingo irebana n'umutekano, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yagaragaje ko ingabo zikomeje kururinda kuko u Rwanda ruzi icyo kubura umutekano ari cyo. We only act when trouble is brought to us. Mu miterere yacu u Rwanda rwashyize imbere kwirinda ntawe rusagarira. Ariko iyo hagize utuzanaho urugomo n'ubushotoranyi duhagurukira kwirwanaho. U Rwanda rushakira amahoro abanyarwanda n'abatuye aka karere duherereyemo. Tuzi agaciro ko kugira amahoro kurusha umuntu uwo ari we wese. Bibaye ngombwa ko hari ahakenewe ibikorwa byo kurengera ikiremwa muntu, tuzafata iya mbere mu gutanga ubwo bufasha. U Rwanda ntiruzigera rubura ahantu nk'aho hasaba ubwitange. Nyamara umuti w'ibibazo nk'ibyo ngibyo ni ugukemura umuzi wabyo, cyane cyane uterwa na politiki mbi. Niyo mpamvu igisubizo nyacyo gikwiriye gushakirwa mu gukemura ibibazo biri muri izo politiki aho kurinda by'akanya gato abari mu kaga. Iyo tudahindura imiyoborere nk'iyo mibi hano mu Rwanda, nta kabuza igihugu cyacu kiba kikirindwa n'ingabo z'umuryango w'abibumbye zishinzwe amahoro, ariko ntibyari kuvanaho ko dukomeza gucikamo ibice no gusenyuka burundu. Peacekeeping force divided and destitute. Umukuru w'igihugu yavuze kandi ko kwibohora ari amahitamo nk'uko abanyarwanda babikoze, kandi nta na kimwe kizavana abanyarwanda kuri uwo mugambi. Yanasobanuye ko politiki y'u Rwanda muri iki gihe ari ukubazwa inshingano kandi abantu bose bakabaho mu bwisanzure nta kibakangaranya na kimwe. Yavuze kandi ko nubwo hari abatumva politiki y'u Rwanda n'iterambere ryarwo bakanakoresha imbuga za internet mu gutanya abanyarwanda ngo ntibazabigeraho kuko abanyarwanda bazi icyo bashaka bashingiye ku ndangagaciro zabo. Yasabye abanyarwanda ko bakomeza kuba maso nk'uko iyi myaka 30 yo kwibohora babigaragaje. Perezida wa Repubulika yabwiye urubyiruko ko ahazaza h'igihugu ari ahabo, ko ari nabo bafite uruhare mu kubyaza umusaruro amahirwe ahari no kuzamura igihugu muri rusange. Ndababwira cyane cyane urubyiruko rw'iki gihugu cyacu, nibanda cyane ko bavutse mu myaka 30 ishize.
cyangwa mbere yaho gato bakiri bato. Iki gihugu nimwe mugomba kukirinda mukakirwanirira bityo kigakomeza gutera imbere. Byari ngombwa kubisubiramo kwibohora nyako gutangira irusaku rw'imbunda rugabanutse cyangwa rutagihari. Abitabiriye ibirori byo kwizihiza isabukuru ya 30 yo kwibohora ku Rwanda basanga nta na kimwe cyatuma batatira igihango n'igihugu cyabo kuko aribo bagomba kugira uruhare mu kucyubaka aho kugisenya. Aho umuntu yari asigaye ari wenyine ariko akabasha kwiyubaka, numva rero imyaka 30 rwose inyereka byinshi. Ubundi nta mashanyarazi, nk'ubu muri Rwamagana hari amashanyarazi make cyane, ariko iyo mbona muri Rwamagana dufite imihanda myiza, twa dufite amashanyarazi, twa dufite amashuri, amavuriro kera tutageraga mbere ya Jenoside. Numva rero nejejwe n'imyaka 30 u Rwanda rubohowe. Ikintu twishimira cya mbere ni umutekano. Umutekano twese turatekanye hirya no hino mu gihugu. Icya kabiri twishimira ni ibikorwa remezo byinshi byageze ahantu hose hirya no hino mu gihugu. Ikindi twishimira ni ukuntu abagore, urubyiruko bahawe ijambo ku buryo umuntu wese yitinyuka mu bikorwa bimwe cyangwa ibindi. Ikindi twishimira cyane ijyanye n'uburezi. Uburezi uyu munsi abana bariga, uyu munsi abana bagaburirwa ku ishuri, uburezi bwarateye intambwe idasanzwe. Ko nk'umwanze nkanga byonyine turi hano kuri stade nazaga kwakina umupira kera nyiri umwana byonyine ntabwo ari hameze gutya. No mu cyaro ahantu umuntu aba agenda abona nyine ibintu byarahindutse. Rero njye nyine ntabwo wenda mbere ya Jenoside ntabwo nari ndiho, nari ndiho nyuma, ariko byinshi byinshi bitangaje mbona yuko nyine u Rwanda ari rwiza ukurikije ahantu rugeze. Yes, icya mbere iyo umuntu yubatse ikintu kikaba cyiza, iyo uje ugisanga ugomba kugisigasira ndetse ukarugerageza no kugira ngo urenzeho. Muri makeya ndumva nk'urubyiruko twebwe tugomba gusigasira ibyiza twagezeho kandi tukaba twanabirinze. Umukuru w'igihugu yagaragaje ko aho u Rwanda rugana ari heza kandi urugamba ruhari ari rwo gutsinda ubukene no kudatega amaso abandi ko ariyo ntego. Ibi ariko bigashoboka ari uko urusaku rw'amasasu rutagihari. Iyi stade amahoro iherutse gutahwa mu minsi itatu ishize, Perezida wa Repubulika Paul Kagame avuga ko nacyo ari kimwe mu bimenyetso bigaragaza yuko u Rwanda rwagize iterambere rigaragara muri iyi myaka 30 yakira abantu 45,000. Jean Claude Mutuyezu, Televiziyo y'u Rwanda i Kigali. Tukiri kandi kuri iyi ngingo, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yashimye ingabo zahoze ari iza RPF ku ruhare rwazo mu rugamba rwo kubohora igihugu, ndetse agaragaza ko kuri ubu igishishikaje Abanyarwanda ari urugamba rwo guharanira intsinzi ndetse no kubaho neza. Reka tubibaze Kwizera Adams yafatanyije na Safari Desti. Tariki nyakanga 1994, tariki nyakanga umwaka 2024, imyaka 30 irashize u Rwanda rwibohoye. Ni urugendo rugaragazwa nk'urwaranzwe n'impinduka zitandukanye by'umwihariko mu nzego zirimo iz'ubukungu ndetse n'imibereho myiza y'Abanyarwanda ubwabo. Mwaramutse neza muraho. Mu ijambo umukuru w'igihugu Paul Kagame yageje ku barenga 45,000 bari bateraniye muri stade Amahoro bizihiza isabukuru y'imyaka 30 yo kwibohora, yagaragaje ko kuri ubu urugamba u Rwanda ruriho rutakira urw'amasasu ko ahubwo rwimuriye mu bikorwa bijyanye no kubaka ubudaheranwa, kubaho neza ndetse no guharanira intsinzi. Aha Perezida Kagame yashimiye byimaze ingabo zahoze ari za RPA zemeye gutanga ubuzima zikarokora bari mu kaga. This building was the site of refuge.
mu myaka 30 ishize iyi nyubako yari ubuhungiro bw'abanyarwanda bari bayituriye. Abenshi barahakiriye kandi abenshi barokowe n'abahoze ari ingabo za RPA. Icyo gikorwa cyo kurokora bicwaga cyakozwe inshuro nyinshi cyane hirya no hino mu gihugu. Kuri uyu wa kane Nyakanga, dushimiye byimazeyo ababohoye u Rwanda kandi turibuka n'abahatakarije ubuzima. Ingabo n'inzego z'umutekano zacu ni ikirango gikomeye cy'ubumwe n'umutekano. Our army and security forces are a powerful symbol of unity and safety. Perezida Kagame kandi yibukije Abanyarwanda ko kwibohora ari ikimenyetso cy'amahitamo aganisha ku mutekano ndetse n'ubusugire bw'igihugu busesuye. Liberation cannot be imposed on people by force or fear. It is unlocked by kwibohora si ibyo guhatira abantu hakoreshejwe imbaraga cyangwa iterabwoba. Ni igikorwa gishoboka gusa iyo buri muturage abyihitiyemo kandi bimuvuye ku mutima. Kubera ko Abanyarwanda bakoze amahitamo meza, igihugu cyacu kiratekanye kandi kizakomeza gutekana. Uko ibihe bitambuka, ubudasa bw'u Rwanda bugenda bugaragara kandi bukagaragaza ishingiro ryabwo. Rwanda's uniqueness only grows more notable with time. Umukuru w'igihugu kandi yagaragaje ko aho u Rwanda ruteze kuri ubu bigoye gusenya ibyagezweho, cyane ko ababigarukaho nabo basha namba bafite ku Rwanda. A few people outside still do not understand Rwandans. Some of them even abantu bake hanze y'igihugu ntabwo baratwumva. Bamwe muri bo ndetse bagerageza gusenya ibyo twubaka kandi turabibona. Ariko ibyo bakora byose ntacyo bageraho. Na magambo gusa ari kuri murandasi cyangwa n'andi matangazo aturuka mu biro bitandukanye. Nta bubasha na buke badufiteho. With no power over us at all. Ugaragaza imyaka 30 tumaze twibohoye. Muri ibi birori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 30 u Rwanda rwibohoye, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje ko Stade Amahoro yari iteraniyemo abaturage baturutse hirya no hino mu gihugu ari ishusho yo kwibuka ku Rwanda mu myaka 30 ishize. Ni ibirori byasusurikijwe n'akarasisi k'ingabo z'u Rwanda na polisi y'igihugu. Adams Kwizera, Televiziyo Rwanda, i Kigali. Turahindura ingingo n'ubundi turagaruka kuri uyu munsi uwo kutwizihiza kwibohora imyaka 30 irashize. Bamwe rero bari muri Kigali ubwo inkotanyi zafataga Kigali zikabohora u Rwanda, bibuka neza ukuntu byari ibyishimo nubwo rero ngo byari bivanze n'agahinda ko kubura ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Reka tubibaze Eme Bote Mushashi. Itariki ya kane Nyakanga mu myaka 30 ishize nibwo ingabo zaho zari za RPA inkotanyi zabahoye u Rwanda zinahagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Buri wese wari muri Kigali kuri uwo munsi afite ibyo yibuka ku bijyanye n'uburyo ibintu byari byifashe. Nibuka yuko mu ijoro ry'itariki eshatu rishyira itariki ya kane twagiye kumva twumva amakamyo arimo abasirikare b'inkotanyi baje bavuza amahoni menshi, hari nka saa sita z'ijoro abantu baryamye. Utwari turi twari twaryamye turabyuka bava muri ayo makamyo bahagarara muri uriya muhanda ureba ugana Kabuga nyine rugende Rwamagana. Abantu barabyina, abasirikare barabyina, natwe turabyuka tujyamo turabyina bavuga ko Kigali yafashwe. Byari ibyishimo muri iryo joro. Ibyishimo byari birenze kuko nawe nuko ntabigereranya. Kuko wavuye ubuzimu ugiye umuntu urumva ugomba kwishima birenze.
bavuga ko nubwo ibintu bitari byoroshye muri icyo gihe ariko ngo bari bafite icyizere ko ari cyo inkotanyi zigiye gukora ubuzima bugakomeza ndetse ngo inzozi zaje kubimpamo kuko igihugu cyahindutse kikaba kiri mu iterambere hanze Kigali nta kintu byari biteye ubwoba twarerebaga tugasanga umutima w'inkotanyi ari wuzubaka iki gihugu sinigeze nongera kwiheba na nyuma y'amasaha make numvaga mfite ibyizere ijana ku ijana ko inkotanyi zigiye kuvana igihugu muri ubwo busa muri icyo kizere nari mfite inkotanyi kandi na n'uyu munsi ikizere cyanjye ntago cyapfuye ubusa inkotanyi ari ukuntu twe muri jeje tuvuga inkotanyi n'ubuzima ishusho bizatandukanye icyo gihe amatongo yari amatongo n'abantu ntibabagamo urumva ko n'abicaga abandi bari baragiye nta bitekereza ko byazahinduka ngo bigire abikiye kigeze n'uko nguko ameze inkotanyi nibwo buzima bwacu nizo zaturokoye n'ubuzima bwose bukomeje kujya n'ubu turiho nizo icyo nazibwira no kuzishimira ijana ku ijana nawe myitura nayo nta muntu yabona Tito Rutaremara ni umuyobozi w'urwego ngishwanama rw'inararibonye z'u Rwanda akaba n'umwe mu bari bari mu rugamba rwo kubohora u Rwanda avuga ko byari ibyishimo kuri uwo munsi ariko bivanze n'agahinda kubera uburyo ibintu byari byarasenyutse umwe yagenda abibwira undi nini abantu batangira kugenda bishimye ariko nta kwishima kwari kuriho kuko warebaga ntaba cyambere warebaga warumaze kumenyera ko imirambo y'abantu yisanga hose no muri Kigali yari hose abantu bakomeretse wasanga hose abana bari aho ngaho babimpfubyi basanga hose aho kwishima ngo wishimire uti mbese twageze ku cyo twifuzaga ntiwishime ariko ukabuzi ko ku mutima kuko twari dufite intego yo gukuraho ubutegetsi bw'igitugu ariko twabukuyeho nubwo tubukuyeho tutishima kuko hari ibintu n'ibyapfuye ariko intego yacu twari twayigezeho kwasigaye rero ubwo twakuye ubwo abo b'igitugu none hasigaye uko twa mbese inzira ifunguye none twatangira tugashyiramo politiki yacu nubwo hari ingorane nyinshi tuzahura nazo ariko ukabuze ko tuzahura nazo ari twe twikorera nta bandi batubuza gukora Tariki ya kane Nyakanga buri mwaka u Rwanda rwizihiza umunsi wo kwibohora. Ni ibirori biba hanazirikanwa abitanze n'abamugariye ku rugamba mu kubohora u Rwanda ndetse no kurushaho gusigasira ibimaze kugerwaho mu iterambere n'imibereho by'abanyarwanda. Aime Bote Mushashi I Kigali. Impuguke mu bukungu na politiki by'u Rwanda zo zisanga ingamba zihamye zo kwishakamo ibisubizo zashyizweho mu myaka 30 ishize zatumye rero ngo igihugu cyongera kubaho nyuma yuko cyari kimaze gusenyuka burundu Kwizera John Patrick yaduteguriye inkuru igaragaza iby'ingenzi byagizweho muri imyaka 30 ishize umuntu ashatse yavuga ko rusa naho rwatangiriye munsi ya zero byari korohera yenda abantu bahawe ishyamba ritari rituwemo n'abantu bakavuga ngo nimwubake igihugu u Rwanda rumaze kwibohora Dr. Charles Muligande uri mu kiruhuko cy'izabukuru yabaye mu nzego zitandukanye muri guverinoma ariko ikintu cya mbere yavuga no kubona mu Rwanda uyu munsi abanyarwanda barasubiriye kubana mu mahoro atikangana abanyarwanda bakaba barasubiriye kumva bose ko ari abanyarwanda basangiye iki gihugu basangiye gupfa no gukira bakwiriye kugikorera bafatanyije hamwe kugira ngo bagiteze imbere umwana muri kaminuza akaba impuguke mu bukungu niba rushami bari Dr. Inyasi Kabano we yemeza ko mu gihe cy'umwaka 1994 u Rwanda rwari mu bibazo by'inzitane nyuma ya genocide yakorewe abatutsi u Rwanda nta cyari gihari nta cyari gisigaye buriya ibyo dukunda gupimiraho ubukungu ni ikintu bita inflation cyangwa guta agaciro kw'ifaranga yari igeze ku ijana na rimwe ku ijana 994 u Rwanda rumaze imyaka 30 rutekanye kandi rutera imbere umunsi ku wundi abaturage bavuga ko ari igihamya cyo kwibohora ibikorwa remezo cyane cyane kubyerekeranye amashuri ibitaro imihanda urebye cyane cyane nk'igihe tugezemo ubona ko iterambere ryihuta cyane ku rwego rwo hejuru imyaka 30 irashize
nta muturage wikanga isasu uryama ukabyuka nta mbogamizi uhuye nazo z'umutekano. Kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri kugeza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane abafite amashanyarazi mu Rwanda bari kabiri n'ibice bine ku ijana. Kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu kugeza muri bibiri na makumyabiri na kane abawufite bageze kuri mirongo irindwi na kane ku ijana. Dr. Charles Murigande hari uko abona izi mpinduka. Ariko uyu munsi ugize Imana ukajya mu ndege ukagendera hejuru y'u Rwanda nijoro ugira ngo u Rwanda rwose ni umujyi kuko amatara ntahatari. Urebye imihanda yubatswe ya kaburimbo ntigira ingano. Icyo gihe muri mirongo icyenda na gatatu na kane abantu bagiraga telefone mu Rwanda ntabwo barengaga ibihumbi bitanu. Ndabizi kuko nabaye na minisitiri wa transport na communication. Uyu munsi abantu barenze miliyoni umunani icyenda mu Rwanda bafite telefone ku buryo wavuga ko abatazifite n'ibitambambuga bitari byamenya uko bakoresha telefone. Mbere y'uko u Rwanda rubohorwa rwari rufite ambasade cumi n'imwe ubu rufite izigera muri mirongo ine n'icyenda mu bihugu bitandukanye. Ambasaderi Joseph Mutaboba ari mu bahagarariye u Rwanda mu bihugu by'amahanga ku ikubitiro nyuma y'urugamba rwo kubohora u Rwanda. Imibanire y'u Rwanda n'andi mahanga n'ibindi bihugu byinshi yari yiyongereye ubungubu yabaye myiza kurusha kuko aho twavuye kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane tuvuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi hari ahantu hatoroshye. Bivuze ngo uko u Rwanda rwari ruhagaze kiriya gihe byatumaga aho turi hose nk'abahagarariye igihugu turi kuri stress yo kuvuga ngo igihugu cyanyu habaye ikibi n'ibiki ukwiye gusobanura. Abagiyeyo mbere nagiye mu ba mbere twagize ibibazo bitoroshye by'izo stress baduteraga bakuramo umwicanyi bakubwira ko igihugu cyari icyicanyi twari dufite negative narrative ituriho so twagomba gukuraho iyo image. Impuguke mu bukungu zerekana ko kwagura amarembo biri mu byatumye haba impinduka zigaragara ubu mu bukungu bw'u Rwanda. Icya mbere navuga cyabayeho ni uko abanyarwanda bakinguriwe imipaka. Abanyarwanda ababaye muri uru Rwanda hambere bari babizi ariko n'abandi bari bazi uko rwari rumeze nka gereza. Imibare y'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare igaragaza impinduka mu nzego zitandukanye kuva u Rwanda rubohowe zirimo nko kuba kwegereza abaturage amazi meza biri kuri mirongo inani na karindwi n'ibice bine bavuye kuri makumyabiri na gatandatu n'ibice mirongo itatu na bitanu mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ingo zifite amashanyarazi zo zageze kuri mirongo irindwi na kane n'ibice bine ku ijana zivuye kuri kabiri n'ibice bine ku ijana. Ubu abaturage bafite ubwishingizi mu kwivuza bageze kuri mirongo icyenda na karindwi n'ibice bitatu ku ijana mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane bari kabiri n'ibice bitandatu ku ijana. Ibi byanatumye icyizere cyo kubaho kiva ku myaka mirongo itanu n'itatu n'ibice birindwi ku ijana cyariho mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ubu kigeze kuri mirongo itandatu n'icyenda n'ibice bitandatu ku ijana. Abagerwaho na serivisi z'imari bageze kuri mirongo icyenda na gatatu ku ijana mu gihe bari gatandatu n'ibice umunani ku ijana mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibikorwa remezo by'imyidagaduro byo ku rwego mpuzamahanga nabyo byarubatswe. Kwizera John Patrick, i Kigali. Turizihiza imyaka mirongo itatu u Rwanda rwibohoye ndetse kuri uyu mugoroba kuri uyu wa kane ahazwi nko mu Marange mu Biryogo ahari kubera igitaramo cyo kwizihiza umunsi mukuru wo kwibohora aho rero hari gucuranga indirimbo zitandukanye hatangwa n'ubutumwa ku rubyiruko bakangurira umuco wo gukunda igihugu gusigasira ibyagezweho ndetse no gushimangira ubumwe bw'abanyarwanda. Mugenzi wacu Jean Paul Turatsinze niho turi niho uri watubwira uko byifashe. Sindiyo, murakoze cyane. Ubu turi ahazwi nko mu Marangi ni mu Biryogo ahahurira imbaga y'abantu baturutse hirya no hino mu mujyi wa Kigali aho baba bari gusangira amafunguro atandukanye by'umwihariko icyayi. Kuri ubu ngubu hari kubera igitaramo cyo kwizihiza ku nshuro ya mirongo itatu kwibohora aho bagaragaza ko kuba bicaye aha ngaha bagasangira icyayi n'amafunguro atandukanye ibi byose babikesha umutekano. Ndi kumwe nabo. Kuba ndi aha ngaha bisobanuye umutekano mwiza dufite, umutekano usesuye
nk'umunyarwanda kazi n'ukuri nyakuba Paul Kagame ntako atagize kuba turi hano ni ikigaragaza ko dufite umutekano uhagije kuri aya masaha. Yego habaye igitaramo cyo kwiziza umunsi wo kwibohora. Mwebwe ni ibiki mwumva byagezweho muri imyaka 30 ishize? Ngiye kuvuga ibyagezweho ni byinshi. Uyu muhanda ntakubeshye nk'aha mu marangi turi n'ukuri nihari hariho batwikaga mu baswahili ariko kuri uyu munota kuri uyu munsi ubu ngubu haragendwa n'imbaga y'abantu. Icyo nicyo gushimira nyakubahwa Perezida Paul Kagame, nicyo kumushimira cyane nk'abantu b'abasilamu batwikaga baswahili ariko ubu ngubu biryogo yacu iri kugendwa hasigaye hitwa mu marangi hagendwa n'amahanga yose. Yego reka tuvane n'urubyiruko, urubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ndagira ngo mutubwire nk'urubyiruko hari gutangwamo ubutumwa butandukanye burimo no kubashishikariza kwirinda ibiyobyabwenge. Iki gitaramo mwebwe mwacyakiye mute? Murakoze cyane. Iki gitaramo ni icyo kwishimira cyane kuko twibuka ko nkatwe nk'urubyiruko twibuka urundi rubyiruko ngenzi rwacu rwitanze rugatanga amaraso yarwo kugira ngo rubohore igihugu cyacu. So ni ibyo kwishimira cyane kandi dushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubera ibikorwa remezo agenda adushyikiriza. Ubu tugeze ku rwego rushimishije ku ruhando mpuzamahanga kuko igihugu cyacu kimaze gutera imbere. Ni ibyo kwishimira nk'urubyiruko. Ni igitaramo rero cyateguwe bigaragara ko kirimo n'abanyamahanga ndetse n'abaturutse mu bice byose by'umujyi wa Kigali. Kubera iki gitaramo muvuga ngo ni icyo kwizihiza umunsi wo kwibohora ku nshuro ya 30? Harimo ubutumwa butandukanye ariko turibanda ku butumwa bujyanye no gukangurira urubyiruko kwibanda ku bumwe bw'Abanyarwanda. Twese tuzi aho ubumwe bw'aho amacakubiri yageje igihugu, tukaba dukangurira urubyiruko kwita ku bumwe bw'Abanyarwanda, kububumbatira, guhobera ubumwe. Turabakangurira gukunda igihugu kuko iyo hataza kubaho gukunda igihugu ntabwo uyu munsi twari kuba dufite amahoro. Hakabaho n'ibikorwa birimo gukangurira mu myaka 30 hari ibyakozwe byinshi byiza tuzi harimo no kubisigasira kugira ngo tuzongere gusubira inyuma. Yego urakoze cyane. Rero nk'uko mubibona abantu baturutse impande zose barimo baraza baracurangirwa, abandi bari gufata amafunguro y'ubwoko butandukanye by'umwihariko ahazwi nko mu marangi abantu baba bafata icyayi kituzi nka teveri, ariko ntibigaragara ko abaturage baranezerewe cyane. Rero kubera urusaku ntabwo dushobora kumvikana. Murakoze cyane ndabashimiye. Andi makuru. Umurinzi w'igihango Mukantabana Cecile watoraguye uruhinja muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda we yashyikirijwe inzu yaguriwe n'umuryango Rotary Club of Kigali Virunga ifite agaciro ka miliyoni zigera hafi ku 10 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibiro byakozwe mu rwego rwo kumushimira ubutwari yagize afite imyaka 20 y'amavuko yonyine. Reka tubibaze Consolate Kamagaje. Nahise mufata mukuru wanjye uko ari umwana yarafite banganaga ahita mutwenda ndamukarabye ubundi ndamwambika. Uyu mubyeyi yagizwe umurinzi w'igihango ku rwego rw'umurenge wa Gasaka mu karere ka Nyamagabe. Aha niho yatoraguriye uyu mwana akaba ndetse ari naho yaratuye. Ubwo Arabie yasuraga uyu mubyeyi mu bihe byo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi yagaragaje uburyo kurera uruhinja nawe ari umukobwa bitari bimworoheye. Bwarakijya gusaba amata, nagiye kumusabira amata ku mugabo twari duturanye. Mageze nawe umugabo ambwira nabi yaragiye no kumvitira mu rugo rwe. Ndabwira nti wampaye amata nkihera umwana ngo umwana ngo we warabye ngo umwana wamukuye he. Nyuma yo gukurikirana ubuhamya bw'uyu mubyeyi Mukantabana Cecile kuri televiziyo na radio by'u Rwanda byakoze ku mutima bamwe mu banyamuryango ba Rotary Club of Kigali Virunga bafata icyemezo cyo kumwubakira inzu mu kumushimira. Uyu mubyeyi avuga ko yahisemo ko bamwubakira mu karere ka Huye mu murenge wa Kinazi hafi y'aho umwana yatoraguye yashatse. Ibi ngo bisobanura byinshi haba kuri Mukantabana Cecile ndetse n'Uwimana Claudine yareze. Kuba naremeye kwemera kuza gutura hano i Huye kwari ukugira ngo mbashe kwiteza imbere kandi nsange n'umwana wanjye aho yari ari kugira ngo mbashe kuba ndi kumwe nawe n'abuzukuru banjye turi kumwe nabo. Numvaga ko ari byo bigomba kuduha imbaraga. Nejyanye na mama, ntabwo nzongera kwibaza ngo nasigaye umwana cyangwa se ngo ninjya nko kuvuza umwana urugo wenda n'indi urundebera. Ubu ngubu twahuje amaboko
tugiye gukorera hamwe twiteze imbere. Uhagarariye umuryango wa Rotary Club of Kigali Virunga, Madame Dunia Jacqueline, avuga ko inzu bamwubakiye ifite agaciro ka miliyoni hafi 10 z'amafaranga y'u Rwanda. Kubihuza n'umunsi wo kwibohora ngo bifite icyo bivuze. Uyu mubyeyi nawe yaranzwe n'urukundo, arangwa n'impuhwe nyinshi. Niyo mpamvu tubihuza n'uwo munsi. Uyu mubyeyi yabohoye uriya mwana, amukura mu icuraburindi, amugeza nk'uko intwari zabohoye igihugu. Niko nawe yabohoye uriya mwana, amukura mu mirambo yari iri aho ngaho. Mu ntego z'umuryango wa Rotary Club International habamo ahanini kugira ibikorwa by'impuhwe n'ubuntu. Uyu muryango wa Rotary watangiriye muri Amerika mu mwaka w'1995. Consolate Kamagaju mu karere ka Huye. Nina dusoreje amakuru twari twabateguriye hamwe na ekipe yose yafashe kubageza aya makuru. Dukomeje kubifuriza umunsi mwiza wo kwibohora n'amakuru nafatikanyije kandi na Fidele Elisabeth Mbuto, Ngendi Gloria, Mukamabano, Imani Barindi.